icyo kinini byata abana n'ubumuga na muntu utunga perime mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ari umunyarwanda byabigoye. Aracyari mikiwe kuko umuntu avuga ngo umuntu nago yemerewe gutwara ngo ikinyabiziga mu byukuri kandi mu bihugu byo hanze usanga umuntu nubwo kaba karavuyeho burundu uwo muntu atwara ikinyabiziga nubwo yaba afite akaboko kamwe afite akaguru kamwe yemererwa gutwara ikinyabiziga kandi neza benshi nta bibazo bateza. Niba umuntu ubana n'ubumuga runaka afite amafaranga yashobora kuba yagura imodoka nziza ariko mukamumye mu ruhushya ruvuga ngo nago yemerewe gutwara ikinyabiziga ngo kuko ngo maybe ngo nago yumva kandi ari mfasha kumva zakozwe zikorana neza abandi bagira imodoka zigezweho ubu ngubu zigira warning ku buryo imodoka ikuri inyuma ubu yireba niba iguteriye ihonu ukaba ubibona niba ishatse kukweka kigiye gukata ukaba ubibona bareba ariko ngo nago yumva ngo niba tumva nago agomba gutwara ikinyabiziga. Nabyumve neza ufite ikibazo cy'ubumuga runaka byaba bikugoye kugira ngo uzabone uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga kabone nubwo waba ufite keretse habaye ikintu cyo kuba wenda wakorerwa ubuvugizi naho uturutse bikaba ngombwa ko hakura perime cyangwa se iki uruhushya rwo kukwemera gutwara ibinyabiziga hanyuma wagera mu Rwanda rukabona guhindurwa ariko warukuye ahandi naho kurubona mu gihugu cyacu cy'u Rwanda biragoye cyane. Ibi byo kuvuga ngo umuntu ngo ntago ngo ijisho rimwe ngo rireba nabi cyangwa se nirigize ugahita umubwira ko atemerewe gutwara ikinyabiziga ibyo ngaho ibyo ni amakosa ni discrimination mwa mwashyize mu mategeko ariyo mpamvu ubona hari ibintu bimwe na bimwe nk'abanyamahanga batureba bakavuga ati cya gihugu cy'u Rwanda wenda maybe dushobora kutakijyamo. Yes, this is Kawaji Visual Simply Kumayombi. My name is Beji. Ha. Uyu munsi rero ngiye kuvuga ku bintu biba bigomba guhinduka biba bigomba kurebwaho ndetse byaba ngombwa bikavugururwa kubera ko rimwe na rimwe hari igihe dusanga ari ibintu byo guheza abandi ariko ntitubyiteho. Ushobora kutuvuga the page ni nk'ibihe wabonye ibihe hano mu mategeko y'umuhanda cyangwa se mu buryo bwo kubona imuca zituma utwara ikinyabiziga mu gihugu cyacu cy'u Rwanda biracyarimo discrimination cyangwa se biracyarimo kugiye kuronda abantu. Ibi ni ibintu biba bigomba kuvugwa bigahinduka. Iyi ni bigomba guhinduka ya mbere tugiye gukora hano kuri KYTV Show Simply Kumayombi. Iyi ni igiye kubanziriza zine. Igihe cyose ushaka kugira wumve bigomba guhinduka cyangwa se ibigomba guhinduka. Iyi ni topic nshya tugiye kujya tuvugaho. Tugende turi ikintu kigomba gukorwaho cyangwa se kigakorerwa ubugenzuzi kigahinduka. Kikavanwaho cyangwa se kikagira ukuntu kivugururwa. Nk'uko n'amategeko yandi muri rusange agenda avugururwa ndetse akagira ibintu agenda ahindukaho iki ni ikintu tugomba guhindura mu mategeko y'umuhanda cyangwa se mu buryo bwo kubona impushya mu gihugu cyacu cy'u Rwanda haracyarimo icyo kinini haracyarimo guheza haracyarimo kugendera abantu babana n'ubumuga cyangwa se bafite ubundi buryo babayeho babikugoye kugira ngo uzabone uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga kabone nubwo waba ufite keretse habaye ikintu cyo kuba wenda wakorerwa ubuvugizi naho uturutse bikaba ngombwa ko hakura perime cyangwa se iki uruhushya rwo kukwemera gutwara ibinyabiziga hanyuma wagera mu Rwanda rukabona guhindurwa ariko warukuye ahandi naho kurubona mu gihugu cyacu cy'u Rwanda biragoye cyane kandi nicyo kinini kubera ko bizakomeza bigorane ku buryo n'umunyamahanga natekereza kwinjira mu gihugu cyacu cy'u Rwanda agategereza ko nta ruhushya ari buhabone bitewe n'uko amategeko yacu ashyiraho ikintu kivuga ngo ufite ngo ubumuga ngo utareba kuri izi metero ngo aho ijisho ngo ritareba ngo kuri iki kigereranyo ngo irindi rikareba kuri iki kandi harakozwe indorero uwamo zifasha kugira amaso arebe ngo uwo muntu ngo ntago inziti zigenda zishyiramo ubuntu amategeko yacu akwiye kuvugururwa agahindurwa akagendana n'igihe kigezweho nk'uko byajya bihinduka no mu mamodoka ya automatic akaba byaragezweho byemerwa bikashyirwa ariko amategeko yacu aracyarimo icyo kinini byata abana n'ubumuga na muntu utunga perime mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ari umunyarwanda byabigoye. Aracyarimo ikigo kuko umuntu baravuga ngo umuntu nago yemerewe gutwara ngo ikinyabiziga mu byukuri kandi mu bihugu byo hanze usanga umuntu nubwo kaba karavuyeho burundu uwo muntu atwara ikinyabiziga nubwo yaba afite akaboko kamwe afite akaguru kamwe yemererwa gutwara ikinyabiziga kandi neza benshi nta bibazo bateza. Ibi byo kuvuga ngo umuntu ngo ntago ngo ijisho rimwe ngo rireba nabi cyangwa se nirigize ugahita umubwira ko atemerewe gutwara ikinyabiziga ibyo ngaho ibyo ni amakosa ni discrimination mwa mwashyize mu mategeko ariyo mpamvu ubona hari ibintu bimwe na bimwe nk'abanyamahanga batureba bakavuga ati cya gihugu cy'u Rwanda wenda maybe dushobora kutakijyamo mu bihugu twajyamo ntabwo kiriya kirimo hari nk'umuntu udashobora gutukanagira mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bitewe n'imwe na rimwe n'ibintu bimwe na bimwe mwe muzi ko nta kibazo biteje
niba umuntu ubana n'ubumuga runaka afite amafaranga yashobora kuba yagura imodoka nziza, ariko mukamumye mu ruhushya ruvuga ngo ntabwo yemerewe gutwara ikinyabiziga ngo kuko ngo maybe ngo ntabwo yumva ngo yumva kandi hari imfasha kumva zakozwe zikorana neza, abandi bagira imodoka zigezweho ubungubu zigira warning ku buryo imodoka ikuri inyuma ubu yireba niba iguteriye ihonu ukabubibona, niba ishatse kukweka kigiye gukata ukabubibona bareba, ariko ngo ntabwo yumva ngo niba tumva ntabwo agomba gutwara ikinyabiziga. Ni ikibazo, ibyo ni discrimination yo kuvuga ati uyu runaka abeho gutyo undi ntabeho gutyo kubera ko atujuje ibi, ugafasha amabwiriza bakumira abashyira ku ruhande abereka ko mbese mu bijyanye n'ibinyabiziga cyangwa se nimushya abo batarimo mu by'ukuri ntacyo babuze, si uko babura gutwara neza, nta n'uwo mwabigerageje ngo atware nabi abumwereza amaperime, nibo birwa tugongera abana nibo birwa ari kumara abantu mu muhanda muvuga ngo mwageze aho mahaperime kuko ngo buje ibyo bisabwa. Ubana n'ubumwe agahezwa kandi ubundi mu bindi bihugu ubana n'ubumuga uburyo bwiza buba bwaramugenewe n'izi modoka za automatique inyinshi mutwara mwebwe mufite amaguru abiri mufite amaboko abiri inyinshi zakorewe abo bantu babana n'ubumuga. Nawe urahunga ufite imodoka kandi iyo modoka yagenewe ubana n'ubumuga ngo uri umuyobozi runaka ngo urakomeye cyane ariko imodoka ufite nta n'ubwo wewe uyemerewe, ufite ibice byose wumva ko bikora neza ariko imodoka uri gutwara yagenewe ubana n'ubumuga, ahubwo wowe urabyanze uyigize iyawe kugira ngo wawe ubana n'ubumuga umuheze. Ndi kuvuga ko ahezwa ubana n'ubumuga ahezwa ku bijyanye n'iki, ahezwa ku bijyanye no kuba yabona uruhushya mu Rwanda, icyo ni ikintu gihari. Ndabizi neza uburyo baba bakontorora wagira kuko ugiye kuba wabona uruhushya bagatangira bati tugupima amaso, nibyo nta kibazo kirimo, ariko niba usanzwe umuntu areba neza hari abatangira kuvuga ngo ugomba kuba ureba ngo muri metero 200 ngo usome icyapa cyaho utahareba se areba muri metero 100 ntabwo uwo nguwo ugomba kumuhereza perime utitwaje ko wavuga ngo umuntu ntabwo areba si ibyo akora byose bindi bisigaye kandi ibyo byagombye kuba bimuteza impanuka kuki abikora kandi akabikora neza. Abayeho yijyana ku ishuri yijyana ku kazi nta muntu aragonga ntaragonga igikuta wanyuza ngo umwimye perime ngo ntabwo ngo ari kureba. Abantu babana n'ubumuga rimwe na rimwe hari igihe bahezwa nabo ubwabo wenda sinzi, ariko mu bintu bigomba kuba tugomba kuvugaho bikajya bihinduka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, dore twaye platform duhabwa YouTube tugira neza iduhereza urubuga rwo gushyira ibitekerezo mu by'ukuri byose, kandi tugomba kuba ibitekerezo dufite tugomba kubishyira hanze. Mu bintu bigomba guhinduka rero harimo kuba icyo kintu kijyanye no guheza abantu babana n'ubumuga cyangwa se bafite ubundi buryo, umuntu niba adafite ubumuga bw'atagenda ariko akaba ashobora kuba yakubona imodoka ashobora kujyamo akicara akayitwara bidasabye ko wenda ava mu kagari, niba iyo modoka ihari mu Rwanda bayizana gute, mufite icyo kintu cy'uko umuntu ubana n'ubumuga mutateganyije uburyo bw'uko ashobora kubona iyo modoka. Umushoramari yayizana ati kumubona ku mpande zose bitewe n'amategeko mushyiraho, hari ibintu bigenda bikumirwa mu bintu byakabaye biza mu gihugu twese tugaprofitiraho, ndetse ntihagire umuntu uhezwa kuba yabona icyo kintu cyiza. Aho ni ku binyabiziga mvuga, mu bintu bigomba guhinduka muri iki gihe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nuko amategeko agenga ibinyabiziga muri rusange akubitwa hasi akongera akavugururwa yose uhereye kuri zero, kuko hari n'iheza rinini rijyanye no kuvuga ngo umuntu abana n'ubumuga ngo umuntu ngo ntareba muri metero ngo 200 ngo umuntu ngo ntabasha kubangura ngo nta muntu utareba muri metero 200, ahubwo wenda ibyo mwanditseho bishobora kuba bito bitewe n'uko wenda n'inyuguti mwakoresha ntabisome neza, ariko uko agenda byegeragenda bisoma kandi akabyumva. Amategeko ntabwo yicwa n'uwo mwahaye perime ngo kuko atumva arareba, wenda uwo twashyiraho ikibazo n'uwundi utareba, utareba we birumvikana biba bigoye ko yahabwa perime, ariko ureba we mwimushyiraho restriction cyangwa se amabwiriza amubwira ngo wowe ntabwo ugize ntabwo wemerewe kuba wafata perime mu gihugu cy'u Rwanda, kuko nibyo nihezwa ibijyanye n'amategeko y'umuhanda avugururwe abatekinisiye bayo bayarebeho nimba koko mushaka ko abanyamahanga bakomeza kuza mu gihugu cyacu, ndetse n'abo gihugu cyacu badahejwe kuba bagira ibyiza babona ibijyanye n'inzitizi zose zishyirwaho ngo zikureho ubana n'ubumuga abashe kuba yari umuntu wakora icyo undi ufite ubuzima nawe yakora, kuko niyo mpamvu hashyirwaho aho ubana n'ubumuga ashobora kugira
akanyura se cyangwa se akaba niba ari ikinyabiziga akagitwara izo za automatique mwiruba mwiruhamo mwiruba mugendamo zikwiye abo ngabo babana n'ubumuga n'ibo bazikorewe naye izo zindi ni izanyu niyo mpamvu ubona ubana n'ubumuga n'agagomba guhezwa nk'uko mushyiraho uri kubaka inyubako mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mugategeka ko agomba kugira aho ababana n'ubumuga banyura toiletes z'ababana n'ubumuga mugashyiraho ibintu byose by'uko ubana n'ubumuga agomba kugira access kuri ibyo nibijyanye no mu muhanda gukureho restriction ibi ni bigomba guhinduka ndabivuze iyi ni KY TV show simply koma yombe iki ni cyo mvuze cyambere tuzavuga no kubindi kuko igihe cyose ngiye kujya ndeba mu bigano ncishaho nkireye ikintu kigomba kugira icyo gihinduka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kuko kiba kitaboneye hari amabwiriza ashyirwaho akaba ari ayogufasha u Rwanda muri rusange ariko abaturarwanda ugasanga restriction yabagize ingaruka nurugero wenda nko kuri YouTube na Beneri restriction yashizeho yuko amafaranga agomba kujya aturuka hanze agomba kugira balance cyangwa se bagomba kuyakontrola yo 100% bashyiraho restriction bituma ngo YouTube nayo muri iki gihe yarashizeho ikintu kivuga ngo igihugu cy'u Rwanda kibaye restricted cyangwa se mu bijyanye n'uburyo bwo guhemba ba YouTuber naho haje mikibazo ariko mu bigomba guhinduka today mvuzeho ni kijyanye na discrimination iba mu bijyanye no kuba umuntu ubana n'ubumuga yabona iki yabona urushya rw'agateganyo cyangwa se urushya rw'abuno mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ugazanga uwo muntu nagaruko yabuze imodoka yo kuba yagura umuntu nta kibazo afite ariko ngo kuba yabona uruhushya ngo kuba yatwara ikinyabiziga mu gihugu kikaba ibibazo areba ari umuntu muzima utekereza neza utanywa ibiyobyabwenge cyangwa se utagiye unabinywa ugasanga ngo ntago yemere ngo ntareba neza ngo ntareba bakamwima perime ngo yagenda bakamwirukana ati genda ntago wahabwa perime umuntu yikuyiwe yageze aho agomba gukorera icyo ruhushya ariko arageze bati ntago twe turuguha batangira cyane itarakumanywa hari ibintu bigomba guhinduka mu mategeko y'umuhanda hari ibintu bigomba guhinduka mu bijyanye n'imigendekerezo mbese n'ibikorerwa mu muhanda byose bijyanye n'ibinyabiziga muri rusange hari ibintu byinshi bigomba guhinduka abaturage kandi niba mufite ibintu byinshi mugomba kugereza tukavugaho nanone bigomba kuba bihinduka ibitekerezo mugomba kubitanga ko hari ibintu byinshi umuntu areba cyane cyane mu muhanda ukavuga ati se nyibihugu bitabikora byo byagenze gute ishako wenda ngo hari ibintu bibayo nta kasike bikoresha mu gutwara moto n'iki iyo ni safety y'abantu y'abaturage hugu ni nabo bagira mu ruhare rwo kuvuga ati wende igihugu cyacu nubwo maybe abamotari biwacu batajya bakoresha kasike ariko byibuze twebwe tuzikoresha mu rwego rwo kugira ngo habeho kubungabunga ubuzima bw'abantu muri rusange ikimanuka n'uwundi raba woye iri butware n'uwundi ramutwara iyo kasike kuba yayambaye n'uwundi nta kintu bifasha nuko wangu n'umuntu ariko byibuze ibikomere bya hato na hato izo kasike zire ni covering amategeko yacu umuntu nubwo yaba yavuyemo ijisho ubundi mu bindi bihugu aratwara nubwo ryaba ryaravuye muri kavamo Burundi rikavamo naye ibyo gushyiraho ngagomba kuba areba ngo 10 ku 10 kuri buri jisho ngo urebye ngo kiye ngo kumanura hasi ibyuze ya gatanu ndako ya karindwi ngo ngo honaga habwa perimi ibyo ngibyo ni igihugu cyacu iyo discrimination no guheza no guheza abantu babana n'ubumuga ijisho nubwo ryaba ryavuye mu kindi gihugu urakora nubwo akaguruka aho karacitse mu kindi gihugu twari imodoka bagishyiraho insimbura ngingo ugatwara imodoka yawe nta kibazo ufite nubwo waba waracitse akaboko uratwara nta kindi kibazo ufite ariko discrimination iba mu mategeko y'igihugu cyacu iteye ubwoba bavugurure bahereye hasi abatekinisiye bicare rwose badode itegeko rigenga cyangwa se imigendekere yo mu muhanda muri rusange barebe ko ibyo bagomba kuvugurura kandi bigomba gufasha abanyarwanda bose nta n'umwe uvuyemo ibyo ni ibintu bigomba guhinduka muri iki kinyejana tugezemo ko ibintu byose byarahindutse zagenda badero mbabwira n'ibindi bintu byinshi bigomba guhinduka bitewe nuko aho ise igeze ibintu bya kera bivanweho ibintu byose byari nzitizi bivanweho nkuko kirazira zageze ivaho mu Kinyarwanda kuri ubu ngubu abantu bose zizakirazira barazibagiwe nta kuvuga ngo umuntu udakoze ibi ngo habibi ukoze ibihaka bibi
ibyo byaracitse kuko byabaye ku bihe by'abami imyizere niyo yararangiye ku isi ya none tugezemo turi ku muvuzi kuteye ubwoba. This is KYT Bishop Simply Kumayombe. My name is Abeji. Tutazindi turacyari kumwe. Iyo niyo yari igomba guhinduka itangiriye izindi ariko n'izindi ndagenda bacukumbura turebe ibintu bigomba guhinduka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kugira ngo discrimination iba hagati y'abantu b'abaturarwanda b'abanyarwanda muri rusange yavaho. Chao chao, turi kumwe kandi murakoze sana.